Reka nongere mushimire nanone wowe ukurikirana ibiganiro bya Genius Media TV. Uyu ubona ni Ngiro Thierry. Nk'ibisanzwe rero tugeze muri kakanya kacu twakiramo abatumirwa batandukanye tukagira ibibazo tubabaza cyangwa se tugakinana umukino. Ndakwibutsa gukora subscribe, like, comment and share ku biganiro byacu kugira ngo bijye bikugeraho neza kandi ku gihe. Uyu munsi rero twakiriye abatumirwa tujye gukina na wa mukino wacu mukunda muri benshi. Dufite ibyo kurya hano, dufite ifiriti, dufite umuceri. Hano rero mbere yuko dutangira nagira ngo nakire abatumirwa dufite uyu munsi batangire batwibwira nahera ku wicaye iburyo bwanjye. Rusagara. Hanyuma twakira nawe. Nitwa Irafasha. Irafasha. Hanyuma dusagara ndetse na Irafasha. Hano dufite ifiriti tukagira n'umuceri. Ndakubaza ikibazo kimwe. Wenda nyikubaze wenda guheraho ndababaza ibibazo bibiri kimwe nawe na irene kimwe. Ikibazo ndi kukubaza nshobora kukubaza wenda nk'urugero nabahe ba perezida n'abaperezida bangahe wavuga mu gihe kingana n'amasegonda 20 bayoboye igihugu cya Tanzania nk'urugero. Ukavuga ngo njyewe ndavuga umuperezida umwe ari uriho Dr. Samia Suluhu Hassan. Wenda ukavuga ngo niwe navuga kuko ni uriho rene wenda akavuga ngo nje navuga babiri ukumva nawe ubutsundu ukavuga ngo nje navuga batatu sibyo. Wenda ukamubwira ukavuga ngo urabavuga irene yakumva atavuga bane akakubwira ngo urabeshya ntabwo wavuga ukamubwira ngo ntabwo wavuga wowe gira gute bavuge ukavuga ngo urabeshya ntabwo wavuga bavuge sibyo. Hanyuma nabavuga ubu urabutsinzwe ubwo turagukubita ku biryo buri ifiriti sibyo. Hanyuma nawe natabavuga ubwo araba yatsinzwe ino turi bana barya bayi ryawe nawe turamuha ku ifiriti agire gute atamiriho muri teguye na amasegonda 20 turi bukoreshe ngore na nyine agiye kurya ifiriti ubwo nubwo ugiye kumugaburira hari uwaje ariye muri mwebwe mwaje muriye mwese tugiye kubongeza hanyuma rero tugiye gutangira ikibazo cya mbere turakibaza Rusagara. Rusagara ni kaminuza zingahe zo mu Rwanda zikorera mu Rwanda zizwi wavuga mu gihe kingana n'amasegonda 20 eshanu Ramuye moza? Zirindwi. Nazivuge. Zirindwi. Ha, ubwo rene akaba mubwiye ngo kaminuza zirindwi ntazo wavuga mu gihe kingana n'amasegonda 20 bikore. Niba kuko wabishobora bikore. Ubwo tujye kukubarira ndabara kuva kuri 1 kugeza kuri 3 uhita ugira gute? Utangira kuvuga. Sibyo? Ready? Ready. 1, 2, 3, go. Kaminuza y'u Rwanda iseka IPRC South, IPRC West, NRAC, NATEC, IERICA, UTB, UTABU. Akaba yazivuze izo ya yiyemeje kuvuga. Izo yavuze ari campus atari university. Zose ariko n'ubundi tuzibara muri mu rwego rwa university. University yatsinze kuko yazirengeje yavuze 10. Yego yavuze kaminuza 10 ni ukuvuga ngo zirindwi n'ubundi yagize gute yazirengeje. Hanyuma rero ikibazo cya ngiye kubanza mu pasi ifiriti narinze ubwo urazirya 5 muri ifiriti abanza kabanze muri ku ifiriti reka muri ku ifiriti ndamuha ifiriti 5 kamureberemo nini kamureberemo 5 akira gusenyi ni 5 ziruzi ubwo turagutegereza uzirye n'uzisoza njye nakubaza nawe ikibazo cya kabiri tugiye kugira ngo tugiye kubaza cya kabiri uratsindwa nako turamuha ku muceri nawe agende awuriyeho oya urabanza ibyo usoza ntabwo wavuga uri kurya umuco nyarwanda ntabwo aba ari byo hanyuma rero
ndakwibutsa wowe ukurikirana ibiganiro byacu gukora subscribe like comment and share kugira ngo ibiganiro byose bigere ku bantu bose kana kugireho kandi kugihe hanyuma rero ene filiti arazishoje azisoje ubwo tujye kubaza ikibazo ndakwibutsa ko tuba turi kumwe n'abandi bantu hano muri studio tuba twakiriye n'abandi batumirwa benshi batandukanye baza gukurikirana umukino live hanyuma rero ikibazo cya kabiri ngiye kukibaza Irene cyangwa se Irene ikibazo cya kabiri kiravuga ngo ni ubuhe bwoko bw'ibinyampeke uzi wavuga mu gihe kingana n'amasegonda 20 ubutanu avuga ubwoko butanu bw'ibinyampeke mu gihe kingana n'amasegonda 20 uramuyoboza ibinyampeke yego nabivuge ibinyampeke bitanu abivuge mu gihe kingana n'amasegonda 20 ready ready Daniel 1 2 3 go ingano ubunyobwa amasaka soya okay. Bo akaba yamutsinze kuko yavuze ibinyampeke 5 mu gihe kingana n'amasegonda 10 n'umunani yamaze kubivuga ubwoko butanu ubwo mvuna nyigusagara tugiye kumuha ku muceri nawe asogongere oya ntabwo tubibye amasegonda 20 oya oya hano niyo mpagarikiye yewe yavuze kuri 25 kandi yavuze ibindi bitanu yavuze ingano avuga ubunyobwa yego avuga soya amasaka avuga amasaka n'umuceri n'ibigori oya ibigori abivuze umuceri awuvuze inyuma yabivuze bitanu yari yabyujuje none se ubundi ntuzi ubunyobwa ni ikinyampeke ni ikinyamisogwe oya kikiri mu murima oya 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 ubunyobwa ntabwo ari ikinyampeke ntacyo ndarayobora ikibazo ubwo ikibazo reka tugikansoringe sibyo twongere tubaze ikindi kibazo kindi kuko tuba twateguye ibibazo byinshi ikibazo tugiye gusimbuza icyo twe twabajije mbere ni ikibazo kigira kiti ni abami bangahe bayoboye u Rwanda wavuga mu gihe cy'amasegonda 20 avuga bane abami bane batanu Rusagara n'abavuga oke Rusagara ndakeka uri redi abami batanu mu gihe kingana n'amasegonda 20 ugiye kubavuga si ngombwa kubakurikiranya upfa kutagira usubiramo ukuntu usubiramo ubwo ntabwo tumubara kandi ukamenya ko wavuze abari bo abayoboye banyabo ready yego 1 2 3 go Cyilima Rugwe Cyilima Rujugira Yuhi Musinga Mutara wa gatatu Rudahigwa na Mibambwe na Gihangangoma Ijana Karemera Rwaka Eto kero ubundi wamaze kubarenza abo ari wavuze mu gihe kingana n'amasegonda 10 baramaze kuvuga abami batanu bayoboye u Rwanda kandi bose banyaba bamenye benshi na bayuhi barimo bose turabazi hanyuma rero ubwo birangiye tugiye kukongeza n'umuceri reka tukongeze no ku muceri nawe urya umve uko umeze hano kuri Genius Media TV turateka tuteka neza cyane tuba dufite umuceri utetse neza reka tuguhe akawenda wongereho unakarya live of course kugira ngo hanyuma rero uwatsinze nk'uko mubyizi tumugenera ibihembo murajya muri reception barabaha ibihembo byanyu yego murakoze murakoze cyane turabashimiye cyane ko mwitabiriye ikiganiro cyacu hanyuma mu gihe Irene akiri gufata ku cakula
kugira ngo tukwemerere utubwire ese uyu mukino urabona umari iki abakunzi ba Genius Media TV. Amashimira ko mwadutumiye muri iki kiganiro mukadutumira muri uyu mukino. Umukino uryoshye nyine bigaragaramo kompetisiyo guhangana kwinshi ariko noneho ikigaragara kijya mbere kubirenze ibindi umuntu yatsinzwe arahe. Njyewe nta hanye inzara kuko ngiye gufata agahembo hari ariko mu gikari ariko urumva ko hano nta rungu rihari nta nzara nta kibazo kindi gihari ahubwo kipitapu kabisa ibintu nisabye ku rwego rw'imitekerereze ubona niba arimo kujyana iki kiganiro ubundi urebye cyane urubyiruko rukwiye kuba rwakurikirana iki kiganiro kubera ko gitanga gituma mayindi cyangwa se ibitekerezo bifunguka ku buryo ubasha kumenya impande zombi ni byiza rero mushyiremo imbaraga kandi ndumva bizagenda neza murakoze cyane yego hanyuma nawe rene watubwira wajya ukitubwira ku kijyanye n'uyu mukino umukino bisaba cyane kandi Genius mwarakoze cyane nashya nijose rwose urakoze cyane yego niba ubona iki kiganiro cyamarije iki abakunzi ba Genius Media TV iki kiganiro cyabigisha yego ibintu byinshi bigiye bitandukanye harimo nk'uko kuko aba ari ubumenyi no kubumenya byihuse yego hanyuma ubona ari iki umuntu ugiye kwitabira uyu mukino yagakwiye kwitondera amini gutekereza ubona ari nk'iki umuntu yakoresha kugira ngo atsinde kugira ngo atsinde no kubanza kwiyakira yego ukamenya kumanaginga igihe ukamenya kumanaginga igihe murakoze cyane Rene namwe murakoze turabashimiye cyane Rusagara murakoze muri ya Rene reka mpamvu agushimire agushimire mwamusohokanye hanyuma rero abakunzi ba Genius Media TV turabashimiye ko mwakomeje gukurikirana iki kiganiro ibuka gukora subscribe like comment and share kugira ngo ibiganiro byacu byose bijye bibageraho kandi ku gihe see you we love you so much.